umubyeyi nakabaye ndeba umwana wanjye nta nubwo nakabaye imburana ibyo bintu utuntu tw'amafuti nk'utwo ngutwo ngo umwana wawe ita ku mwana wawe hejuru y'uyu nguyu uyu ariko undi waragiye wagira ngo warasaze neza barakuroze kuki usa kubera icyo ubona nakwihoreye kuko nshaka guhinduka nawe ugakomeza ukangira nk'ukuntu uri kungira mvambese isi mureke guterana amagambo mureke kubwirana nabi byonyine no kuba utwite uri kuvuga nabi ntago bikwiye pe atari uyu nguyu se wagira ngo nibyaremyemo nakubwiye kuva n'ukuri ko iribagiza atakwanga ubundi wamubwije ukuri ukemera umwana wawe ninjya kwa muganga nkazashyiraho amazina yawe zuragira ngo nzabigenze gute cyangwa uririnda ubyihakana ariko niba warankunze umwana wamwise izina ryanjye hari ikibazo amazina si rusange mwita izina ryanjye noneho utekanye mwita izina ryanjye so mushiha n'ubundi n'uwo mwana azavukana umushiha nkawe wajya ubabara n'utwite wagerageje mu kumvikana ko muri abantu bakuru njyewe ntegereje kujya numvikana nawe gusa ibyo uzasaba nzakora ibyo n'uyu mwana aramutse avutse ugasaba ko murera basi ubwo twamurera ariko nanone njye ntabwo niteguye sinakubeke ngo ukurire inzira ku murima kurera umwana ntabyaye umwana afite se amushyire se uranyumva yabwonda niba bakennye bazatubwire tubafashe wowe nawe ni umutima mwiza bagushyiramo amagambo akomerekanya aya mbese isi icyo wifuza ni uko ubyara umwana ukamuhereza se hari ikindi musaba uzamushyire se wazamushyiriye se ahubwo bazajya babatera madamu uje mwiyegeka ku bantu nta bundi bwenge ni ukwirwa muvuze indu kandi umaze nko kwishyira ku bantu batatu si byo ngubwo umaze kwishyira nko ku bantu batatu ngaho mu rugero rw'undi muntu nayisizeho njyewe abo mwirirwa nabo muryamana nabo iyo wari waragiye se wabona waragiye no ku kazi k'uburaya ibyo nabwirwa neza oya reka nkubwire cyusa uru rugo ni urw'amatiku cyusa we urankunda I love you sweetheart you know I love you niba noneho nkunda umujyi inama reka mbyite n'umuvandimwe wanjye njye simashaka kumva n'ibigambo bibi reka nkubwire tuzahora muri izi ntambara zitarangiye genda ujye kwiryamira dore muri iki gitondo ntabwo wabyuka wumva ibi bintu n'ubundi we simba nyereye ko amatwi yawe yumva ibintu by'amatiku none se mwabikemuye nk'abantu bakuru okay ese urankumbuye tell me be open urankumbuye okay tujye kuganira noneho nk'abantu bigeze bakunda iribagiza uwo mukobwa w'umutima mwari mwiza w'u Rwanda aragukumbuye yego nk'umuntu mwakundanye sikuvuze nyine muganire nkaho njye nahari ari nkaho ni byiza basi nkaho udahari ibyo ni byiza rwose ni byiza bishobotse aho duha umwanya ndabigusabye sinzongera kubikora mu buzima bwanjye niba ushaka kumenya ukuri bwiza umugore wawe ukuri muzabane akuzi neza uramuhisha iki njye ntabwo nenda gusubirana nawe umugore wanjye yes ntabwo nenda gusubirana nawe nakubwiye ngo mubwize ukuri nta kindi nshaka nuko umwana agira papa wiwe cyose mbabarira ntunzamure isukari penda kwinginze wowe ntabwo nyigukunda wicara unabizi ngende guharanira no kurengera umwana wanjye kuba ndi kuvuga ngo amenye se amazina azasohoka azaza handitseho amazina yawe no kujyana kwa muganga ibintu twavuganye nawe urabyibagiwe tuhari ibintu twavuganye nawe sibyo bakunze ba filime za Y'umusaraba S3 Rugema namara ko yamenya ko uyu musaza yamugambaniye azakora iki rero nimba tubashe kuba tugeze kuri uyu munota tukiri kumwe nkanjira kuri iryo jambo ryanditseho subscribe norangiza ujye muri comment utangemo ibitekerezo bye nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota tuba turi kumwe n'abantu badukurikiye ese wowe ubona Rugema n'uyu musaza papa Kamarade Rugema namara ko yamenya ko uyu musaza papa Kamarade yamugambaniye azakora iki byose turaza kuba twabirebera hamwe ese cyusa we ibye na iribagiza ndetse na isimbi byo biraza kuba byagana he uko twamaze kubona ko ibyabo byo bitameze neza kubera ko cyusa agumye yihakana umwana noneho bigeze ku yindi ntera noneho atangiye kuba yabwira isimbi ko atanamukeneye byose nabyo turaza kuba twabireba ese Rugema ndetse na Fabiola n'umuzamu wabo ibyabo nabyo biraza kugarukira he byose turaza kuba twabirebera hamwe hano kuri no episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi ese ibintu biraza kuba bimeze bite rero nimba ufite igitekerezo ujya hasi muri comment ubashe kuba wakitugezaho nimba nta n'igitekerezo ufite ushyiremo
ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota tuba turi kumwe n'abantu babashe kuba badukurikira. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe rikandeho kugira ngo ibintu bikomeze kuba byamera neza. Rero hari ibintu byinshi tumaze kuba twabona hano muri filime Inzira y'Umusaraba, ariko reka mbanze mbabwire akantu gatoya. Hari abantu benshi bamaze kuba batwiyitirira bagenda bavuga nk'ibi bintu tugenda tubabwira ku yandi bacano bababeshya. Iyi niyo cano yonyine y'ukuri ibasha kuba yabagezaho amakuru yose aza muri filime Inzira y'Umusaraba, yose ni hano uyasanga. Rero koraho subscribe kugira ngo utazajya ubasha kuba wacikwa n'ibyiza tugenda tubagezaho. Ariko twabonyemo ibintu byinshi hano muri ino filime byatangiye kuba byashimisha abakunzi bacu, bari kwibaza ati ese Rugema ndetse n'uriya musaza Papa Kamarade ni izihe deal bapanze? Byose ndaza kuba nazikubwira. Ese uyu muzamu araza kuba yavuga umuntu wamukubise akamukomeretsa agatuma asinzira? Nabyo byose turaza kuba twabirebera hamwe. Ese Fabiola we aragumya agira inama Rugema kugeza ryari ko agomba kuba yakirukana uyu muzamu akazana umusekirite uzajya urinda hano noneho we ufite n'imbunda? Rero uri kumva ko filime Inzira y'Umusaraba ibintu bikomeje kuba byaryoha iyi episode tugezeho, kubera ko tubonye ko Rugema n'uriya musaza Papa Kamarade ibintu barimo bitari ibintu byiza cyane, kubera ko barimo baratongana. Uyu Rugema atangiye kuba yakeka ko uyu musaza yamugambaniye, kandi twamaze kuba twabibona ko uyu musaza yaje hano kwa Rugema afite ikintu cyamuzanye, ni impamvu nzima yamuzanye. Rero impamvu ye ni ukuba yavura Iribagiza akamuha umuti wa kabiri, yarangiza akazajya kuba yashinza Rugema mu butabera kugira ngo azabone uko ahanwa mu byo yakoze yica ababyeyi ba Iribagiza. Uyu musaza niwe wenyine ufite ukuri kose ku rupfu rw'ababyeyi ba Iribagiza n'umuntu wabashe kuba wabica. Rero niwe uzajya kuba yatanga ibimenyetso mu rukiko. Niyo mpamvu muri kumubona hano kwa Rugema, nicyo kintu cyamuzanye. Rero ikintu cye cyaramuzanye ni ukuvura Iribagiza hano mwa runo rugo, ariko ntabwo byabashije kuba byagenda neza, kubera ko twabonye ko Rugema ndetse n'uriya mukobwa Fabiola bamaze kuba bamenya ko umuti wageze hano mwa runo rugo. Rero niyo mpamvu uyu musaza mwabonye dutangiye filimi yacu arimo atonganwa na Rugema. Ise biraza kuba byagenda gute? Jyaho hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe, nkomeze nkubwira ibindi bintu biraza kuba byakurikira. Rero uyu musaza iyo mpamvu niyo yari yamuzanye hano mwa runo rugo yonyine, yo kuba yazavura Iribagiza akibuka buri kimwe cyose. Ariko ntago imipango ye yaciyemo neza, kubera ko twabonye ko yagiye kuha umuti Iribagiza akanga. Iribagiza ntabwo yari yakamenye ko uyu ari we Papa Kamarade wari umuzaniye umuti. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza cyane uyu musaza yaragiye kuba yakora. Rero abantu bari bazi ko yagambanye, ntago yigeze agambana, ahubwo nuko yagirago azavure Iribagiza amusanze hano mwa runo rugo, noneho ibintu bikagumya kuba byamera neza. Kandi twabonyemo ibintu byinshi hano muri filime Inzira y'Umusaraba, aho uriya mukobwa Iribagiza yari agiye kuba yanywa umuti wa kabiri, nuko Fabiola ndetse na Fabiola akabasha kuba yakumva amabanga y'uyu musaza ndetse na Fabiola. Kandi twamaze kubona ko noneho Iribagiza agiye kujya mu cyaro kunywa umuti wa kabiri, agiye kugenda akajya kwa Kamarade akajya kuba yanywa umuti wa kabiri. Rero uri kumva ko ari ibintu byiza. Gusa Iribagiza akimara kuba yamenya amakuru Kamarade na Emile bari bamugejejeho yo kuba yajya mu cyaro akajya kuba yanywa umuti wa kabiri, byari ibyishimo gusa, kubera ko twabonye ko n'Akanyana wari ufite agahinda yuko Sylvie yamutwariye umugabo, kubera ko nawe yabashe kuba yaseka atangira kuba yakishima, kubera ko Iribagiza noneho namara kuba yanywa umuti wa kabiri. Uri kumva ko rero uyu mukobwa Kanyana nawe ibyo biraza kuba bimeze neza, atangiye kuba yakishimira ko Iribagiza yanywa umuti wa kabiri. Kandi twabonye ko Kanyana yari afite agahinda muri no minsi avuga ati Sylvie yamutwariye umugabo, ariko twongeye kubona yongeye kuba yamwenyura, yongeye kuba yaseka. Uri kumva ko rero ari ibyishimo gusa. Rero nimba ubashe kuba washimishwa n'uburyo Kanyana yabashe kuba yava muri ka gahinda agatangira kuba yakirengagiza bimwe bya we na Sylvie, ibyo bari gucamo muri ino minsi barwanira umugabo, yabonye ko atari ibintu byiza, ahubwo ibintu byiza bigezweho ari uko Iribagiza yanywa umuti akabona Iribagiza yishimye yibutse buri kimwe cyose. Rero uri kumva ko ibintu bigiye kuba byaryoha. Ino filimi igiye kuba yagera ahantu haryoshye cyane, nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota tukiri kumwe.
jyaho hasi muri comment utangemo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kubonamo iyi filimi n'uburyo uri kubonamo igiye kuzajya igenda, yuko tumaze kubonamo ibintu byinshi kandi biri kugenda bishimisha abantu, kandi iyi filimi iri hafi kuba yagera ku musozo, iri kubasha kuba yashimisha abantu benshi cyane babasha kuba badukurikira. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe rikandeho kugira ngo ibintu bikomeze kuba byamera neza. Kandi ntago ari ibyo gusa, kubera ko twabonye ko Cyusa na Iribagiza hari ibintu barimo barapfa batari kuzuzanyaho neza we n'uriya mukobwa Isimbi, kubera ko uriya mukobwa Isimbi ngo hari amasezerano afitanye n'uyu musore Cyusa y'uburyo bazareramo uriya mwana, ariko Cyusa ntabwo ashaka ko Iribagiza yamenya ko iyi nda Isimbi atwite ari iye, yuko Iribagiza ari kuba hageze ari kumwe na Isimbi, Cyusa agahita arakara cyane akagira umujinya ukomeye cyane. Cyusa ntabwo akiri kuvugira hasi nk'uko bisanzwe nk'uko twari tumumenyereye. Cyusa atangiye kuba yahinduka undi muntu wundi, kubera ko twabonye ko atangiye kuba yahinduka umwana mubi cyane, kuba adashaka kuba yakemera iyi nda ya Isimbi, ariko ari kugereka no kumukubita n'ibitutsi byinshi cyane, avuga ati Isimbi ntago njyewe iyo nda ari iyanjye, ahubwo hari ibintu twumvikanye, ibyo twumvikanye urabizi, rero wishaka kuba waneza Iribagiza ngo uneze umugore. Rero uri kumva ko Cyusa arimo akora amakosa kuba adashaka kuba yabwiza Iribagiza ukuri ko ari we wabashe kuba yatera inda uyu mukobwa Isimbi, kandi twebwe twamaze kuba twabibona. Rero uri kumva ko Cyusa ibye nabwe bitameze neza, kandi atangiye kuba yakora amakosa akomeye cyane, kuba atangiye kuba yakubita umugore utwite nka Isimbi. Ese amukubise inda ikavamo, uri kumva byagenda gute? Rero ibi ni ibibazo biri kugenda byibazwa n'abakunzi ba filimi Inzira y'Umusaraba. Nimba nawe hari ikibazo wibaza ushaka ko cyasubizwa, jyaho hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe by'uburyo ubonamo iyi filimi, kubera ko iyi filimi itangiye kuba yaba nziza, abantu batangiye kuba bayikunda, kubera ko igiye kuba yagera kuri finali, noneho igatangira kuba yaryoha cyane. Niyo mpamvu muri kugenda mubonamo ibitangaza byinshi cyane. Ariko ntago ari ibyo gusa, turaza kuba twarebera hamwe yuko haracyari ibintu byinshi tugomba kuba twareba, yuko uriya musore uri kurinda hano kwa Rugema, twabonye ko Fabiola ndetse na Rugema batamworoheye, barimo baramubaza umuntu yabashe kuba yamenya, wabashe kuba wamukubita ikintu kugira ngo abashe kuba yasinzira, bamubaza nimba uwo muntu yaba yarahuye na Iribagiza cyangwa na Rugema. Rero Rugema na Fabiola bari mu rujijo rukomeye cyane, kubera ko batazi umuntu wabashe kuba yakinjira hano mwa runo rugo, ariko uriya muzamu yababwiye umuntu umwe wigeze kuba yaza hano mwa runo rugo, akaza yambaye imyenda y'ubururu, bahita bamumenya ko ari Kamarade, bahita bumva ko ari Kamarade na Emile bageze hano mwa runo rugo. Rero uri kumva ko Rugema ndetse na Fabiola bafite urujijo rukomeye cyane, kuba hari umuntu wabashe kuba wagera hano mwa runo rugo, Kamarade na Emile. Niyo mpamvu mwabonye Fabiola afite ubwoba bwinshi cyane, avuga ati we ni Kamarade na Emile babashe kuba bakinjira hano, nibo babashe kuba bagukubita icyo kintu. Ubwo uri kumva ko Rugema na Fabiola bafite ubwoba bwinshi cyane, bavuga ati bashobora kuba barahuye na Iribagiza cyangwa akaba yarahuye n'uriya musaza Papa Kamarade. Niyo mpamvu mwabonye Rugema afite ubwoba bwinshi cyane, avuga ati umuti wa kabiri yaba Iribagiza yarawunyweye. Ariko ni ibintu byiza cyane kuba batangiye kuba bakeka ko Iribagiza yanyweye umuti wa kabiri, kubera ko bahita bagira ubwoba bwinshi cyane nibagiye kuba bawuhiga kwa Kamarade ndetse na Emile. Kandi twabonye ko Kamarade na Emile nubwo bahamagaye Iribagiza ngo azajye kuba yanywa umuti mu cyaro, ntago bizeye neza ko azahagera, ahubwo bashaka kuba bakizamukira noneho kugira ngo bamusange iwabo bawumuhe cyangwa bawujyane kwa Cyusa. Kandi barimo barakeka ko Rugema ndetse yaba afite imitego myinshi cyane yabapangiye, ashobora kuba yarabateze kugira ngo azabone uko abona uyu muti wa kabiri, yuko Rugema ntabwo yakemera ko umuti wa kabiri Kamarade na Emile aribo bawubona, kandi ari bazawuha Iribagiza bakawumuha wose, kandi Rugema aricyo kintu adashaka ko kiba, ahubwo ashaka no kwica abantu kugira ngo uriya muti ntuzagere kwa Iribagiza ntazabashe kuba yanywa umuti. Twabonye ko Fabiola rero na Rugema barimo bapanga kuba bakica uriya musaza Papa Kamarade, kubera ko ariwe dogiteri, niwe muntu bari gukeka ko yaba afite umuti wa kabiri ashaka kuba yawuha Iribagiza. Ariko Rugema ntago arabyizera neza, nubwo yavuze ati naramuka amenye ukuri azahita yica uriya musaza. Rero uri kumva ko ari ibintu bibi cyane Rugema ndetse na Fabiola barimo bapanga gukora,
bidashimishije habe na gato. Abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba rero bishimiye ko Iribagiza yaba agiye kuba yabona umuti wa kabiri. Mujye muri comment mwandike amena, kubera ko n'Imana nyine izaba ibikoze kugira ngo Iribagiza anywe umuti wa kabiri. Ni ibintu byiza cyane bigiye kuba byaranga iyi filime, ariko Rugema ndetse n'uyu mukobwa Fabiola barimo barakora ibintu bitari byiza, bitari kubasha kuba byashimisha abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashe kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, jyaho hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kubonamo iyi filime Inzira y'Umusaraba. Se ibintu biraza kuba byagana hehe? Byose turaza kuba twabireba rero, kandi bimwe mumaze kuba mwabyibonera. Ni ibintu byinshi biri kugenda bigaruka hano muri ino filime Inzira y'Umusaraba, ibintu biri kugumya bishimisha abakunzi bayo benshi cyane, bari kugumya baduha ibitekerezo byabo, tukaba ari byo tubasha kuba twashyira hano muri filime. N'abari kwibaza ati iyi filime izagera finali ryari, izarangira ryari, byose tuzabibabwira mu minsi iri imbere, yuko murabona ko filime yacu itangiye kuba yagera ahantu abakunzi bayo mushaka muri benshi, ahantu mwifuza ko yagera igahita irangira. Rero niho turi kugenda tubagereza iyi filime yacu. Nimba nawe wifuza ko iyi filime yarangira, ujya hasi muri comment ubashe kuba waduha ibitekerezo byawe by'uburyo uri kubona iyi filime yazarangira naho ubona yazaherera. Byose tuzabirebera hamwe. Rero kanda subscribe hano kuri ino channel nimba tubashe kuba twagerana kuri uyu munota tukiri kumwe. Nurangiza ujye muri comment utangemo igitekerezo cyawe n'ibyo ubona bitagenda neza, ubashe kuba wabitubwira kugira ngo tubashe kuba twabishyira ku murongo. Rero uri kumva ko ibintu bikomeje kuba byaba byiza cyane, twebwe tuzajya duhora dusubira turimo tuvuga hano kuri ino filime yacu Inzira y'Umusaraba, ibiraza kuba byazamo n'ibiraza kuba byakurikira, byose tuzajya tubirebera hamwe. Umuti wa kabiri wo kuba twatwara iyi mitungo yaba Iribagiza, yuko uyu mugore Fabiola namara kuba yagira bakica uyu musaza papa Kamarade, we na Rugema ntago bazigera baha umuti Iribagiza, ahubwo bazawangiza kugira ngo begukane imitungo yaba Iribagiza. Ubwo Iribagiza azaba ubuze ubutabera bwe. Ariko twebwe twamaze kubona noneho ko umuti wa kabiri noneho uri mu maboko meza. Bamaze kuba bahamagara Fabiola ati uzaze kuba wareba umuti wa kabiri kugira ngo nawe ubashe kubunywa ukire. Noneho uri kumva ko Rugema ndetse na nyina Ntambara na Fabiola bagiye kuba bajya mu kaga gakomeye cyane, kubera ko batigeze babasha kuba bagira inama nzima bagira Iribagiza, kandi nibo bamureze kugeza akuze. Rero ni ibintu byinshi biri kugenda bigaruka hano muri no filime yacu Inzira y'Umusaraba kuri iyi episode tugezeho.